Bene data nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nakomeza abane namwe. Nejejwe no kongera kubaha ikaze mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John. Twongeye gushimira Imana ikomeje kuturinda no kutwitaho, ikomeje kutugaragariza urukundo rwayo uko bwije n'uko bukeye. Ni ukuri umwami Imana nahabwe icyubahiro. Kandi ushimira Imana bwo kongera kugira ubuntu bwo kumva ijambo ry'Imana muri uyu mwanya. Ni umugisha ukomeye cyane twagiriwe. Ni ukuri Uwiteka nabyo abihererwe icyubahiro. Reka dusenge Imana hanyuma tuze twumva ijambo ry'Imana. Mana yacu kandi Mana igira neza, turagushimiye kuko uri Imana nziza, uri umubyeyi wacu bwite, nako tukaba turi abana ba Imana. Tugushimiye ubuye cyo ukomeje kutwitaho no kuturinda, kandi tugushimiye uyu mwanya twongeye kubona udasanzwe kongera kuba imbere yawe kugira ngo twumve ijambo ryawe mukunzi mwiza. Reka muri kano kanya byiringiro bizima mpinduke igikoresho cyawe, hanyuma uvugane n'ubwoko bwawe, kuko dukeneye kumva ibiva kundi wawe mutima wawe mukunzi mwiza, kuko ibiva mu biganza byawe mukunzi mwiza binezeza imitima yacu. Urakoze, ngaho reka koreshwe no muri kano kanya, hanyuma uvugane n'ubwoko bwawe. Cyubahiro n'ikuzo n'ibyawe ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye. Amen. Reka n'ubundi nongere mbahe ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ni ijambo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Turaza kuba dusoma ibice 20, dusome umurongo wa 11. Haranditse ngo, ariko Uwiteka ari kumwe nanjye ameze nk'intwari iteye ubwoba. Nicyo gituma abandenganya bazasitara kandi ntibazatsinda, bazamwara cyane kuko batagenje nk'abafite ubwenge, kandi bazakorwa n'isoni zitazibagirana iteka ryose. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Dushimira Imana kubwira ijambo duhawe muri kano kanya. Twatumaze iminsi tuganira ku ntego ivuga ngo, nubwo bimeze bityo hari umugambi mwiza w'Imana uri ku buzima bwawe, kandi n'Imana irinda isezerano, cyangwa se n'Imana isohoza isezerano. Rero uyu munsi tuzakuba turimo tuyisoza, kandi turashimira Imana yuko iri jambo ryakoze ibintu bidasanzwe mu bantu baryumvise. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro. Turashimira Imana yuko ijambo ry'Imana ritamanukiye gusa, ahubwo Uwiteka yabaye inyuma yaryo ndetse arisohoresha icyo yaritumye. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Dusomye rero amagambo meza hano mu bice 20 by'umuhanuzi Yeremiya, umurongo wa 11, havuze ngo, ariko Uwiteka ari kumwe nanjye ameze nk'intwari iteye ubwoba. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Nange mbwire ngo Imana iri mu ruhande rwawe ni Imana iteye ubwoba, ni Imana ishoboye byose, ni Imana isezeranye igasohoza, ndetse ni Imana igibasha kurinda ijambo yavuze kugira ngo risoze icyo yaritumye. Imana yacu nishimwe. Rero muri kano kanya ijambo dusubire tubwiye neza ngo, Uwiteka uri mu ruhande rwacu, cyangwa se Uwiteka ari kumwe nawe ni intwari iteye ubwoba. Nange mbwire ngo Imana iri kumwe nawe ni Imana ishoboye byose, kandi ni Imana ifite imigambi myiza ku buzima bwawe uko byagenda kose. Ni Imana igibasha kuturinda kuva mu kwezi kwa mbere kugeza uyu munsi. Nyamara Satani we ntago yabasha gutuza, ariko turashimira Imana yuko Uwiteka akomeza kuturinda muri byose. Rero iyo Imana wabonye kuva mu kwezi kwa mbere, Imana wabonye mu myaka yose umaze ku isi, iyo Imana iracyari Imana. Ni Imana yihagije mu mbaraga, ni Imana yihagije mu butware, ni Imana isanzwe muri kamere yayo itinyitse, ntabwo ijya kubishaka ahandi, ahubwo ubusanzwe ni Imana iteye ubwoba kandi ni Imana ishoboye byose. Iri jambo ry'Imana rikomeza rikavuga ngo, ameze nk'intwari iteye ubwoba, ngo nicyo gituma abandenganya bazasitara kandi ntibazatsinda, ahubwo bazamwara cyane. Haleluya. Ntibazatsinda, bazamwara cyane, bazamwara cyane. Nje mbwire ngo abakurwanya, reka mvuge ngo abakurwanya nta bandi ni Satani n'abadayimoni. Akenshi umuntu abuze ijambo nk'iringiri munatangira gutekereza abandi bantu, ariko nje mbwire ngo Satani niwe mwanzi dufite, niwe mugome dufite, niwe mubi dufite. Abandi bobo navuga ngo iyo badakoreshejwe n'Imana bakoreshwa na Satani. Imana tugire neza cyane, kuko dufite ubwami bubiri, hari ubwami bw'Imana n'ubwami bwa Satani. Rero Satani niwe mubi. Noneho n'ikindi navuga ngo Imana ni nziza kuko ari Imana ishoboye byose. Niba utari mu ruhande rw'Imana uri mu ruhande rwa Satani. Imana idufashe kandi tugire neza cyane kubwira ijambo twumvise. Rero najya mbwire ngo abo badayimoni bazamwara, hari ibyo bagiye bagambira ku buzima bwawe babona yuko birangiye, ariko ntabwo ari ko Imana yagambiriye, ahubwo hari ibindi byiza Imana yagambiriye ku buzima bwawe. Hari ikinyuranyo cy'amarira
kigomba kuza ari umunezero, hari agahinda kagomba kuza ari ibyishimo, hari ugukorwa n'isoni ugomba kuza kunyuranye hakaza icyubahiro, hari ugusuzugurwa kugomba kuvamo icyubahiro mu izina rya Yesu, hari ubukene bugomba kuvamo ubutunzi, hari ukubona barasubiye inyuma bigomba kuvamo gutera imbere mu izina rya Yesu, hari ugutsindwa bigomba kuvamo gutsinda. Icyo nicyo kinyuranyo Imana yatubwiye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Rero Satani n'abadayimoni bagambiriye ko ugomba gukorwa n'isoni, ariko bagiye kumwara cyane mu izina rya Yesu, kuko Imana iri mu ruhande rwawe, ari intwari kandi ari Imana iteye ubwoba. Imana itugire neza cyane. Iri jambo rirakomeza rikavuga ngo abandenganya bazasitara kandi ntibazatsinda, bazamwara cyane kuko batageje nk'abafite ubwenge, kandi bazakorwa n'isoni zitazibagirana iteka ryose. Najya kumbwira ngo Satani agiye gukorwa n'isoni, bigiye kumenyekana yuko wasenze Imana, bigiye kumenyekana yuko hari icyo Imana yagambiriye ku buzima bwe, bigiye kumenyekana neza yuko uri mu mugambi w'Imana, ndetse ibyakubagaho byose Imana arizi ko bigomba kuba, ariko ufite n'ubutabazi. Imana itugirire neza cyane. Ni Imana isezeranye igasohoza, ni Imana ishoboye byose, ni Imana idafite gukiranirwa na gukiye muri yo, ahubwo iyo ni Imana izi kugira neza, ni Imana tubona kugira neza kwayo umunsi ku munsi. Iyo Imana rero wabonye muri cya gihe cyatambutse ukabonera kwigaragarije, n'uyu munsi ikomeje kukwigaragariza mu izina rya Yesu. Najya nguhumurize nkubwire ngo umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe, kandi isezerano waba warumvise, waba wararihanuriwe, waba warisomye mu ijambo ry'Imana, aho waba wararikuye hose ukumva yuko hari isezerano ufitanye n'Imana, nta kabuza Imana igiye kurisohoza mu izina rya Yesu Kristo, kuko ari Imana y'inyakuri muri byose. Ijambo ry'Imana hano muri Yesaya ibice 14 yisomye ku murongo wa 24 aravuga ngo Uwiteka nyiringabo ararahiye ati, ni ukuri uko nabitekereje niko bizasohora. Imana yacu tugire neza cyane, kandi uko nabigambiriye niko bizaba. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro. Imana yacu ni Imana igambirira igasohoza. Ijambo ry'Imana tubwiye ngo Uwiteka nyiringabo ararahiye ati, ni ukuri uko nabitekereje. Imana uko yabitekereje niko bizagenda, kuko nta kintu kiri hejuru y'imbaraga zayo, nta kintu kiri hejuru y'ubushobozi bwayo, ahubwo ni Imana iri hejuru y'ubutware bwose. Rero uko yatekereje ku buzima bwawe niko igomba kubigenza mu izina rya Yesu. Uko yagambiriye kukugirira neza niko bizagenda, uko yagambiriye kuguteturura, kugutabara, kugusetsa, Imana ihabwe icyubahiro, kurema andi mateka ku buzima bwawe, niko izabigenza mu izina rya Yesu. Najya kumbwira ngo aho utabonye ubutabazi, wenda biciye ku bantu cyangwa se biciye ahandi hantu, Imana ihari kugira ngo ikugirire neza mu izina rya Yesu. Imana ihari kugira ngo igutabare mu izina rya Yesu Kristo. Komera, humura, nta kabuza umugambi mwiza w'Imana ku buzima bwawe ugiye gusohora, kandi uzaba umwe mu bantu bazashima Imana bidatinze. Imana itugirire neza cyane, kuko ari Imana idufitiye imigambi myiza, ari Imana idufitiye kugira neza kwinshi muri yo. Imana yacu nishimwe. Reka dusenge Imana kubwira ijambo twumvise muri kano kanya. Mana turagushimiye kuko uri umunyakuri, tugushimiye kuko ijambo ryawe ritamanukira ubusa, byiringiro bizima. Tugushimiye kuko turi kumwe nawe nk'intwari, tugushimiye kuko turi kumwe nawe nk'uwanesheje, uhabwa icyubahiro, byiringiro bizima. Ndasenze ngo umuntu wese wumvise rino jambo, mukunzi mwiza, yari agifite gushidikanya, yari agifite kumva muri we afite ubwoba, wongere umuganirize Mana, wongere ureme ibyiringiro muri we, ndetse ya mirimo yawe myiza itangaje, ya mirimo yawe ikomeye, mukunzi mwiza, igaragare ku buzima bwe, kugira ngo bimenyekane neza yuko uri Imana ishoboye byose. Urakoze, ndagushimiye kuyumvise kandi kubikoze. Icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe. Mugisha w'Imana ukomeze ube ku buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John, mbifurije amahoro y'Imana muri byose. Musenga musengera umurimo w'Imana, Imana ibagire neza. Musangize abandi ubutumwa bwiza, Kristo abagire neza kubwo umwanya wanyu mufata, ndetse mwese mukomeze mubone kugira neza kw'Imana ku buzima bwanyu. Ndabifuriza ngo kino cyumweru kibe icyumweru cy'umugisha ku buzima bwanyu. Muzahahe, muroke, kandi muzabone kugira neza kw'Imana ku buzima bwanyu, ndetse Imana ibagire neza mu buryo bwose. Uwiteka abiteho, mukomeze mubone imiryango y'Imana ifunguka ku buzima bwanyu. Shalom, shalom.